Ubu uyu mugabo aba yagiye he? Izi saha igihe namutegereje namubuze, uretse afite ibibazo. Ndebera igihe mba nahereye ntumiye ku muryango, ntiyavuye ahayivugisha ngo yagiye muri siporo. Siporo y'uriya mugabo izankoraho. Ubu yagiye hehe? Utinjira hano, ndakubwiye ngo utinjira hano, niko nkubwiye. Aha si iwanjye. Ni iwawe? Ni ikihe gipapuro cyemeza ko ari iwawe? Umugore anyihakanye bose. Igihe wagenda wari uri hehe? Wari uri hehe? Maze mujye munyumvira abagore b'iyi minsi. Abagore b'iyi minsi? Njyewe nari mvuye muri siporo. Abagore b'iyi minsi se ubwo ushatse kuvuga iki? Siporo se bayikora amasaha angahe? Sobanurira, siporo bayikora amasaha angahe? Waretse nkinjira mu nzu. Winjiramo gukoramo iki? Aha ngaha wabikijemo iki? Utaransobanurira ahantu wiriwe, so ushobora no kwinjira muri iyi nzu ngo ni iwawe, niyo yaba ari iwawe kancira ibihumbi. Urambwira noneho ni iwanjye. Turebe noneho nkukuyemo ni iwanjye. Noneho turebe yuko uri bwinjiremo. Ndareba. Rero aho kugira ngo ngiye umugore azananirwe. Tekinike ya nyuma ni ugukora iki? Ni ukwiruka. Niho wirirwa, niho urara. Abakugomesha baba hano. Njye nakubwiye ko mvuye muri siporo. Siporo yihe? None njyewe tekinike ya nyuma nari nyikoze. None wanyura urafata. Yewe umugore yaranyishe mwana we, ndamucitse ariko ndamucitse. Umva ese buriya bwiwe ni, reka mvuge gakeya, buriya bwiwe n'iki koko ahantu narindi? Ye baba we, umugore arangenzura nawe agakabye, urumva arangenzura agakabye niko ngaho. Ntabwo none se ni ibiki nyine, ntabwo nari ndimo kuvuga njyewe, urumva. Kuki nakubajije ngo wiriwe he? Warangiza nkajya kubona nkontu urirutse. Wari ugiye he? Reka nkubwire, sibyo? None se hariya uhavuye ryari? Ko none se uhavuye ryari hariya ko mbonye ungeraho gucya ako kanya? Urumva ndagukubita nakabuza ngisariye nyine, naragukubita ngo ndabana wiriwe. Wari wapi? Wari bimeze bite? Bimeze bite? Kutasobanurira. Mwana ngiye gufata umwanzuro w'iki? Umwanzuro w'iki? Umwanzuro w'ibijyanye n'iki? Ngiye iyo nkubaza ahantu wiriwe ngo wagiye muri siporo. Siporo ni iki? Siporo ni ibijyanye n'iki? Siporo ni ingororamubiri. Ingororamubiri. Ingororamubiri uyigorora muri kiriya gipangu nabonye usasohokamo. Nyine harimo iki? Harimo akanyaamabere ariko kikanshutse ariko. Ngo gaki? Ngo gaki? Ngo gaki? Ngo gaki? Sobanurira. Ndakwirukana. Izo ni inkoni ndi kumva. Kiriya kintu bari gukubitira hariya ruguru ni cyane. Wabona ari cyaha abana. Reba ari cya rukimirana. Kaze njye kure, ariko rero ni abana bari gukubita. Kaze njye kure azira. Hano so bagihonderagara. No so bya bintu byihera. Se bya bisetse mara. Anze amacukuru babona bigiyemo hano munsi. Sano akomeye yabyinjiyemo cyo birenganya no ruguru. Ariko uburyo bagihondaga piko. Nkajya numva ngo ayiwe. Ariko reka nze nkomeze ncukure wenda ndarubonamo. Rwambaye ingofero n'umupira w'icyatsi ariko barukubise. Atu. Zara zanjye si zigiye kuvamo ngo nimo ndareba ibigabo bahabura. Ariko uriya mugabo wanjye ndamuhabya. Nta mugabo wanjye mugeze kure ndamujengereje. Umugabo wiyubakiye urugo rwe. None nkaba mubwira ngo niyinjiramo nkakubita. Yavuga nkakubita. Ariko ikintu nokeje umunsi cyamfubanye uriya mugabo natanshira izosi. Musangaye. Mana nyagasani. Ikintu nokeje umunsi cyamfubanye uriya mugabo kabiri konyine mpita nifatira umwanzuro. Ubu bushege ntabwo bwazambesha mu nzu pe, ndatinyuka nkakubita umugabo ingome nkamutera umugeri mu rugo rwe yiyubakiye. Uriya mugabo natanyica mu ngaye ngiye kugenda nicare nce bugufi. Ahubwo se ko yagiye ubu ndamushakira aho umugabo wanjye yaba yahukanye. Umva. Kumba ni ibintu byagucanze bimeze bite? Bincanga se bincanga iki wowe? Ko mbona uri kwivovota ngo ibintu byagupfubanye n'ibiki byagupfubanye? Birakureba? Weya ngenda kubaza. Nimba ari ibijumba byagupfubanye wajya ukabima nkabyirira n'ubundi ko ukabirya? Ukabirya se mu wabirya urimo? Nose mbonye ibintu byagucanze. Umva nyine nkubwiye. Umva nkubwiye. Wa mugabo wanjye uzi. Namukubise yanjye. Uragitimbuye se? Oya wiseke ngira hino umbwire amakuru. Umva. Wamutimbuye? Sinzi cya gipangu cyo cya hariya. Ngiye kubona mbona abyutsemo nimwe avuye. Uzi ibintu umukoreye? Wagitimbuye? Mukubitiye mu manga hariya hepfo. None namutimbuye. None yagiye. Nahoze mushakisha hose hose. Namubuze. Wamubuze. Namubuze. We nabibonye rero. Ngiye kukwinjira muri cya gipangu. Ngiye kukwinjira nubwo utari umuryango. Ungira umugore. Wowe nkugira umugabo. Ngiye kukwinjira nkugira umugabo. Uravugisha ukuri? Urumva narenze se? Yaba cyaheragayo. Ubundi tugahita twibanira. Tukibanira nyine. Twibanira aho. Ikibazo ndi umukobwa. Uri umukobwa? Ese ubwo turibanira gute kandi umukobwa? Uraza tujya mu gitanda ndebe niba uri umukobwa. Wapi aho nabivuyemo? Wabivuyemo? Reka ntabwo. Nawe nkukubite. Oya. Nabyemeye turajyamo. Uremera ko tujya. Hehe. Nimba uri kubigenza gutya. Uwa mbere ukaba umutimbuye akaba akunaniye. Ubwo ngiye wankorera ibiki? None ni igiki gitumye wihuruza uza kumbaza icyo nabaye? Erega abantu nkatwe tuvuge. Gendera ku mabwire yanjye nkubwiye. Uremera tugende kubana cyane ntabwo ubyemera. Akarekanye ntabwo njya kubana nawe. Hanyuma ni igiki kije gituma umbaza ngo nabaye iki? Ngankubita urushyi nigendere. Nkukubita? Turagenda tujya kubana. Ase ugiye kumfata ku ngufu. Ariko urabizi ko nirukanye umugabo wanjye kubera wowe. Ninjye wendaga gushyira mu rugo. Wendaga gushyira mu rugo rwanjye. Kenyera igitenge tugende. Tugende rero bagiye. Sawa. Tugende. Nta poyo nta mugabo namuseze. Ni ibi ngibi naburaga. Ni wowe niburira agashiri wawe. Bakunzi ba Kubahe Comedy, kora subscribe kuri Kubahe Comedy, turabakunda, ibi byose nimwe tubikorera.